Ciao Vivi, rero twahuriye kuri Instagram, urumva bino bisanzwe, yishakira umukobwa baryamana, ntago nari nzi yuko igihe kizagera akaba ari uzambera umugabo, tukabyara n'abana, nyine uburyo twahuye, ni muri buno buryo bwacu bino bisanzwe, nyine ni ibintu bitangaje kuba wahura n'umuntu kuri diri yo kuryamana, akaguha amafaranga, ugasanga nyuma murakundanye, akubereye umugabo, mubyaranye abana umwe, babiri, batatu. Nyine inkuru yanjye na Olivier iratangaje cyane. Nyine bwa mbere nyandikira aragasto nari napositinze, nari nambaye akenda nyine kameze ukuntu gatoya cyane kuko nari nagiye ku mazi, akenda nyine kagaragaza imiterere, urabizi ukuntu iyo umuntu agiye koga biba bimeze. Noneho nahani imbere ku mabere hari ukuntu nyine gafunze neza, noneho ako gafoto nyine kari keza pe, nanjye ndiko kareba nkavuga uti umva akangaka ni katanka umukunzi. Noneho nari maze agenda isingo ndavuga uti kano gafoto ni katanka umukunzi muri iki gihe sha, ndaba mfite inyatsi. Urabona hari ukuntu nyine ubona abashuti bawe bose bafite abasheri bajyanye ku mazi basohokanye, nyine ukumva ugize ishyari kuba wowe uri wenyine. Na cya gihe wumvaga kuba singo ari byiza bituma uba wisanzuye, ariko hariho ukuntu abandi bameze ukumva urabyifuje, numvaga nanjye mfite ishyari nkeneye umukunzi. Mfata agafoto keza kabisa, umva ikibuno kirimo neza, taye irimo neza, ndavuga uti aka sha icyo nzi cyo. Nagapostinga bisanzwe, umva Olivier ari mu bakabonye mbere, nta nubwo yanamufollowingaga, nta nubwo nawe yamfollowingaga, ari mu bakabonye mbere akikabona barasaze. Abagiye nyine akanze like, yashyizeho comment uti mbega umwana ukeye, ibintu nk'ibyo, urumva nk'uko n'abandi bari basaze, urumva. Mara icyo gihe abantu baranyandikiye benshi byahatari, utumeze neza, ituru cangahe, umva ibintu byinshi cyane. Noneho mbona n'undi mutipe uvuga makeya, nyine ariwe Olivier yanyandikiye, yanaprowinze, yaribye amafoto yanjye menshi. Umuhungu aranyandikira arambwira uti hi baby, umeze ute, amakuru y'iminsi, nabonye ifoto yawe mbona uri mwiza cyane, numva ndagukunze. Ndamubwira nyine urakoze, ibintu nk'ibyo, urumva. Arangije arambwira uti se byakunda ko tubonana, birashoboka? Ndamubwira uti yego byashoboka, ariko byaterwa n'icyo nshakira, kubera yuko ngira umwanya gakeya, kereka icyo nshakira ari ingenzi cyane. Nyine ubwo icy'ingenzi navugaga byari nko kuba yandangira akazi, kuba yampa plot ifatika, nyine ibintu nk'ibyo, nyine ibintu bizima tu. Urumva umuntu mutaziranye ahubwo ati ndagushaka, byakunda ko tubonana, ni ngombwa kumubaza turanshakira iki? Ubwo se ukuntu Olivier yansubije, yarambwiye uti nyine nawe urabona turi muri weekend, umuntu aba akeneye kuruhuka, aba akeneye kwishima, njyewe nashakaga umukobwa twaba turi kwishimishanya. Ego mana nyine igihe gutyo ndatangara. Arangije arambwira uti ahubwo wowe wambwira wanca ngahe, ariko ureke tubonane kubera yuko nagukunze pe, nagukunze cyane. Oke ngiye ikintu nakundiye Olivier ngo muri uwo mwanya bwa mbere namukundiye kavuga makeya, ariko akimbwira ngo mubwire amafaranga nsha, naravuze se uyu muhungu mubwire ngo urampa ijana, mubwire urampa 50, se mubwire ngahe, ndatekereza ndabasu mubwire ngahe. Numva nyine ntabwo biri kuza, ariko noneho kubera yuko nari nsanzwe n'ubundi nigurisha ngo ndaryamana n'umuntu ngo anyishyure, byarangoye. Njye ntabwo mbikunda, njye nashaka niba nkeneye kuryamana n'umuhungu mure na sheri wanjye turyamane, dukore ibintu byose dushaka, nirangira nahe nawe atahe, kubera yuko nifitiye akazi ndakora, nubwo wenda nahembwa menshi, nyine numvaga ibyo atari ingenzi cyane. Noneho ubwo rero Olivier ambwiye ngo ndamucangahe, byaranshanze, ndavuga se umucangahe we? Ubwo noneho ngiye kugira ngo mwumve, nahise mubaza uti none se ukora amatora angahe ngo numve amafaranga ndi buguce? Ariko mu by'ukuri ntazi ngo ndamucangahe, ariko namwikundiye. Yambwiye ati ni amatora abiri yonyine, uti wenda iyo umuntu turi kumwe namwishimiye, uti nkurikije nawe uko nkubona, byibuze twakora nk'amatora atatu pe, urumva? Numva ni menshi, ariko ibyo byose nabimubazaga ngira ngo numve ibyo bintu ntabwo ubwo buzima nari mbumenyereye. Arambwira ngo ni nk'atatu. Ndamubwira usubuka ari menshi, ubu ngubu koko nataha nyibasha kugenda, urumva? Arangije arambwira uti yego kuti cyane rwose, uti kubera yuko nk'ituru ya mbere iminota myinshi imara ni iminota 10, ni uko yambwiye. Uti ya kabiri wenda ni isaha. Nyine mbona ko ari umuhungu ufite uburaya ukuntu, ariko ubona wiyubashyemo ukuntu. Arambwira uti ya gatatu
nimero tanga 30 tiyo ari nigiye ntana yikora nkarangiza nk'iya kabiri narushye uti rero urumva ko ntabirenze egomana numva nyine nakubiye bino bisanzwe ariko numva nyine afite uburaya ndakasogokoye umuhungu umugore nawe njye numvaga nishakira umuntu wanyereta nareba niba namwishimira tukibera abasheri ntabwo nashaka kundongora nyine ariko nayo yamukunze nayo namukunze ku mafoto kuko nahise njya kumureba mu mafoto emurana umusore mwiza neza ahuye n'abatipe nkunda ndamwikundira nyine byatari kwa kuduca atari umuntu kumva bamwishimiye naramubwiye uti rero ukamubwira urivenge yewe ntabwo nsanzwe nca amafaranga njyewe nta mafaranga ndimo kubwira ngo urampaye ntaye ariko nanone ntabwo naza kukureba ngo ngende nta kantu maye wowe nunyishimira kumva nyine bitewe n'uko wanyuzwe urandemera nyine umpa agashimwe nuko namubwiye ariko impamvu namubwiye gutyo nanjye numvaga nkumbuye kwishima uzi kumara impano zigera nari maze ndi singo nari maze nk'imyaka reba James umwe twakundanaga muri 2004 uriya niwe twari tugikundana ibaze igihe natandukaniye nawe kuva icyo gihe kandi kubera ko ntajya ndyamana n'umuntu tudakundana kuva icyo gihe nari ndarongera no gukora ibintu nawe umva ukuntu nari mbikumbuye umva byatari byatari ariko ndavuga uti sharanye nkumbuye imibonano kandi muhungu ndabona ari mwiza nubwo wenda nta zindi tiri ariko twahura tukahatwika wenda nahita numva ntani yari cyane mfite ibyo gushaka umukunzi nuko reve twahuye nyirumva naramwandikiye ndamubwira uti wowe ndaza twishime noneho nunyurwa wowe urampa agashimwe nitahire nta kibazo arambwira uti umva uranunguye cyane ntubwa mbere muhe n'umukobwa umbwire ibyo bintu mpana ikintu cyabaye nyirambwira uti none se uraza nonaha ndamubwira uti hoya nonaha urantunguye ariko nko mu masaha abiri naza urumva arangije arambwira uti nujya guhaguruka urampamagara nkurangire neza ahantu uri buviremo ndamubwira uti yego umva ayo masaha abiri rero nagombaga kujya muri saro nari mfite imisatsi mibi nshaka kujya gusokoresha umva umutipe mwiza nk'uriya umuntu ugiye guhura bwa mbere utaherukaga guhura n'igitsina gabo utaherukaga kuryamana n'umuntu aravuze uti ngomba kugenda nsa neza mva buriya bagabo bakunda umugore usa neza jya umbabarira naramaze uti ntabwo nagenda nsa nabi narebeye mfite ibihumbi byanjye veni njya muri saro mva nkoresha umusatsi bankora neza cyumvaga amafaranga ye nyine nta n'ikintu ambwiye niyo mpamvu ntigeze nanayamuca njya ngo nashakaga ningerayo twishime twishimishe kuko nari nabibonye ko ndaza kumwishimira n'ibitabo ari bimwe by'amafoto urabona hari ukuntu abahungu nabo hari abahungu bakunda amafoto agafata ifoto akayeditinga agashyiraho amatuza za editi bagashyiraho amatuza ukabona ni igitipe cyiza mwaho ugasanga ifoto uko imeze bitandukanye n'uko ameze wareba ugasanga niba ari umukundiye ya misatsi byaba ikibonye ugasanga ntabwo aribyo afite ubwo nkurikije uko nari namubonye nari navuze uti nk'uko biri kose ningerayo ngasanga ari uko ameze mva ndishima ntitunakora n'ibintu biragenda neza naragiye ugeze nka saa cyenda z'amanywa nyine nari mvuye muri saro ndoga nditunganya nyine narangije kwitunganya ndanyura ndamuhamagara ndamubwira uti ndahagarara hehe ko nari ndi ku muhanda arambwira tugiye gutega moto ndamubwira uti yego arandangira neza fureshi ari inyamirambo umva arandangira aranyora ndangije mfata moto irantwara ingezayo ku gipangu yari yambwiye nimero yari yambwiye ndamuhamagara ndamubwira uti nahageze aramuzi uti sebeshyiye motari ndamubwira uti yego umuhungu yaraje gufungura igipangu ndinjira mubonye mbona ni mwiza ubwo noneho kurusha ku mafoto mwiza mbona ni mwiza byatari ubwo nahise muhobera nyine urumva nk'umuntu twari twishimiranye twanisanzuye burya iyo waganiriye n'umuntu mukagera ku bintu bijyanye ngo n'amaturu ngo n'imibonano umva nk'uwa mwisanzuye byatari narinjiye mpitame nsa nk'umuntu nyine wagira ngo tumaze igihe tuvugana duhita duhoberana byatari turahoberana tujya duhana akabizi bisanzwe ko kwitama nko gusuhuzanya ndamubwira uti urasa neza bitandukanye n'amafoto arangije arambwita ahubwo wowe uranogoye uti fizika yanyine gutya duhuye usa nk'umukobwa wiyubashye ushobora kuba ukora nko muri banke umva arasara nyine twari twishimye ubundi arangije arambwira uti ni karibo hano niho mu rugo arangije afunga igipangu umva yari inzu nziza ubona nyine
Inzu ibyumba bibiri na salo mu gipangu cya yonyine ahantu heza, umva ahantu ushaka kurya umwana nyine wamuriza ntihagire umuntu kumva, wamuriza agataka ntihagire umva, nyine tu hisanzuye byatari. Narahageze ndinjira ndaje ndamuhazuri hano wenyine uti yego, umva hari heza nyine. Ubu mwanya buriya nimba ari ikintu nanga kimbangamira ni ukwambara imyenda, noneho nka gutya umuntu aba agiye nyine kuri gahunda, umuntu aba agiye ihambiriye yambaye utuntu tugufi, utuntu tumufashe utuki, umva nambaye nayo nambaye n'inkweto ndende, si njye warose nyinjira mu nzu, upfa kuba yarabwiye ngo arimo wenyine. Umva nahise nkuramo inkweto, mpita nkuramo imyenda, mpita nkuramo ijipo, nkuramo umupira, umva nsigarana nyine nambaye agasengeri gatoya mo imbere n'ikariso byonyine, ndisanzura ndagenda nicara mu ntebe, umuhungu andebye arumirwa arambwira ati umva uri umusazi, uti nyine uburyo ugaragara imico yawe n'ibintu bihabanye cyane. Ubwo muri ako kanya nyine yarabanje aranyitegereza arambwira uti se uri mwiza cyane ukora iki, ndamubwira uti by'akazi nkora rero nzaba mbikubwira nyuma, banza umpe amazi yo kunywa. Umuhungu yarabanje aranyakira ampa amazi, yari afite n'imbuto ndarya, ubundi tuganiraho gatoya iminota mikeya, yambaye ubusa niryamiye mu ntebe hirya, umuhungu nawe yicaye mu ntebe ya hano, urumva gahunda n'ubundi yari njyanye nari ngeze kwari ukuryamana nawe ubundi ngataha, yampa amafaranga atayampa, yampa bibiri yampa bitatu nishyizemo ko rwose ibyo nta kibazo. Umva ariko umutipe yabonaga ari mwiza, nabonaga Olivier ari mwiza byatari pe, ahandi nyine rero umutipe ugahita tuvuga dusha cyo kuza umuhungu nyine tugiye gukorana akazi ni mwiza. Ubwo kandi urabona iyo umuntu nyine wamwishimiye Imana ibikongerera santima nyine, ukumva muri wowe kuryamana nawe nawe uri kubyifuza. Ikintu cyakurikiyeho nyine umuhungu, kubera urabizi iby'abahungu kandi umubiri wabo ukuntu uteye, najya kwambura umuhungu nyine hasi byatangiye gukara, byatangiye kumuhagurukana ariko nyine bitari cyane kuko umva nari nambaye ubusa. Noneho hashize akanya yarambwiye uti se turakorera aho turikingira, uti kuko umubiri wawe uburyo umeze, uti ubundi njye kubona ku ifoto, nahise mvuga uti waryoha umuntu akuririye aho. Umva ibyo mubwire ni ukuri nyine, ntabwo numvaga yuko umuntu nk'uwo yambera umugabo tukanabyarana. Urumva arangije arambwira uti koko reba nawe ukuntu uteye, uti reba umubiri wawe, reba ayo matako, reba icyo kibuno, reba ayo mabere, mbwira ukuntu ndaza kwikingira bigakunda. Ubu koko ndabasha kwambara kariya gashashi? Nayo ndamubwira uti kubera kitagashobora, nanjye arambwira uti ngakubwire njyewe ndagucunga n'uwo waryohewe ngakuremo, uti kuko uburyo uri mwiza mfite inzara iteye ubwoba yo kumva umubiri wawe nyine nyama kwa nyama. Yari afite irari byatari. Ubwo narambwiye uti rero reka nkwereke twipime dukorere aho uko nanjye ndabikumbuye. Arangije arambwira uti rero ntegereza ngajye ku muhanda turiya tuboro ntatwo mfite reka njye kutuzana. Yarajya aratuzana nsigara aho ngaho nisanzuye, uza umuntu wo mu gipangu wumva ari byiza nisanzuye, mpaguruka ngenda njya kuri tuwarete uko mbishaka nkagaruka nayo nisanzuye. Mwashize iminota nk'itanu umuhungu yari agarutse, umva turipima twese dusanga negative, turavuga uti ahangaha. Umva muri ako kanya umuhungu yahise ampagurutsa kuko nayo ndyamye mu ntebe, arambwira uti ngwino ubanze ubwobere, uti ndishimye cyane kuba ngiye kukurya nyama kwa nyama, nubwo yavugaga ni iki kinyarwanda yakoreshaga, uti ndumva nishimye kuba ngiye kukurya nyama kwa nyama, ntabwo wabyumva cyangwa ngiye kwemera yuko umukobwa twavuganye mu gitondo ariwe turi kumubona, umuhungu twarahoberanye nyine, bino byo kwishimirana n'umuntu uri hari ukuntu iyo wakunze umuntu biba bitandukanye, twarahoberanye numva namwishimiye cyane, numva namukunze, nawe arampobera arambwira uti ni ukuri ndumva nakurekura. Nanjye ndamubwira uti mva dukomeze twihoberanire, twarakomeje turahoberana. Noneho arangije nanjye ngorora arambwira nyine kuri Instagram yanjye handitseho Kadete, arangije arambwira uti Kade nizere yuko ukuntu uri mwiza uryoshye inyuma kukubona, nizere ko no mu bindi ariko uryoshye, uti kubera yuko nsanze mu bindi utaryoshye wabone ngushye, ariko wenda bibaho waba ufite impamvu, uti kuko nta kuntu umukobwa umeze gutya yabiha. Urumva ariko nari ndi kubyiyumvamo ko ndamuryohereza kubera yuko nanjye sinabiherukaga, kandi nawe urabizi iyo utabiherutse ukuntu biba bimeze.
Mungu twarahobera nye turahoberana kumurekura neza biranga noneho niba ruko nari maze kubona ari na muzima sentiments tangira kumfata ntangira kumva nanjye nyine umubiri hari bihindutse umva ku kanya twahise dusomana pe nihagarariye muri salo nambaye ubusa ariko we acyambaye twahise duhana akabizu turasomana umva turasomana rwose mwanya munini ubwo muhungu nyine adatinze izo atangira kunyambura amaze kunyambura nanjye ndamwambura arangije ambwira ati karwaye kantu twigira yanjyanye mu cyumba cye yajyanye mu cyumba cye tugeze mu cyumba ahita agaruka nyine arabanza arafunga amajije gufunga ahita aza mu cyumba noneho turyama ku buriri yego nambaye ubusa buriburi nawe yambaye ubusa buriburi numvaga kandi rwose sha ndi muri muto nyine numvaga nanjye mushaka pe numve ntaheruka ibintu wahuye n'umutipe mwiza noneho agashya kabaye reka tuhatwike dusange umva neza ni kwa kunduhura n'umuntu ugahita uvuga uti uyu ni type yanjye iyo niwe type yanjye nasanze ibintu byose akora nyine kavuge nako ibyo yakoze byose narabikunze byose noneho nanjye ibyo namukoreye uko yansanze byaramusajije umva twarasaze mungu naramuryohereje nanjye araryohereza turishima arangije arambwira ati si koko kade ubu ibintu nkoreye ntaguha amafaranga angahe nshaka kumubwira uti ntuyame ariko nanone ndavuga uti ariko nubwo naje mbayaya basi nahane ntayo kugura utuvuta nubwo ntayabuze ariko nyatahane naramubwira uti nari ngiye kumubwira uti yihorere kubera yuko reka nubwo wenda ngiye kuyigurisha ariko mfite abashuti banjye bakora bene ziriya ati ugasanga nyine wenda bavuganye igihumbi 50-60 bahura uwo mukobwa bitewe n'ibintu umuhungu amukoreye hari umushuti wanjye ejo bundi wabikoze aramubwira utumva ngo umara amafaranga yawe ahubwo urusha kubwira nkongerereho nanjye numvaga ntawubwira uti wayihoreye ukagumana amafaranga yawe ariko nanone ndebye ndavuga uti yampaye ntiyangwa nabi naramubwira uti mva mbwire sha Olivier umpaye ushaka ukurikije uko uhagaze zihugore ngo usigare udafite ayo kurya cyangwa usigare udafite ayo guhahisha ibintu runaka kose ntiwigore numva umuhungu yaratunguwe shaho yaratunguwe arambwira uti ibintu ntabwo bibaho uti ngewe abakobwa hafi ya bose duhura bari kuri gahunda uti niyo mpamvu nanjye nakwandikiye ngahita ndasa ku ntego nkubaza uti uranca angahe utahumura igitangaza utugira boyfriend ndamubwira uti hoya ntawe ngira ubwo yambwira uti nuko utanyemera ntagahise nkwiteretera kubera yuko wavamo umugore mwiza utagira irari ry'amafaranga umugore mwiza uryoshye uteye neza ugira ikinyabupfura ubwo hashize akanya tugezweho turangije ituro rya mbere yewe shaka ntabwo yagize vuba ndetse ko icya mbere narishimye nari nanyuzwe nawe yari yanyuzwe nta n'umwe wigeze usondeka undi nyuma hashize iminota nk'ingahe twakoze iya kabiri dukoze iya kabiri imvura iragwa turaniryamira yarangiye imvura iri kugwa umva turaryama numvaga ntuje kuko narebaga nkavuga uti byanga byakunda uyu muhungu ntabwo ari umutekamitwe urabona hari ukuntu ujya gusoma umutipe akanakwiba akagera ute numvaga uko biri kose nyine hari ukuntu uhuza n'umuntu pe kumva umutima wawe nyine wamwakiriye hashize akanya turiryamira turaryama imvura iragwa burindabwira nahavuye saa yine za nijoro kubera yuko njya no gutaha twakoze n'itora ya gatatu egumana matera yatose umva ibintu byose nyine ni ibintu byari bitangaje numvaga wagira ngo nahuye na marayika ibyo birangiye umuhungu yarambwiye ati rero ntabwo ndi umukire cyane urabona ko nanjye ndi kwiyubaka ibintu nk'ibyo ikintu cyabaye yambaye ibihumbi ijana ariko numva ndishimye ndavuga uti hano kabisa shawe yihagazeho none ibihumbi ijana nubwo atari amafaranga menshi cyane ariko ni amafaranga wavuga uti ngiye guhaha ibintu by'ingenzi byo guhinda amavuta umuceri cyangwa se ukavuga uti ngiye kugura imyenda ntabwo waburamo imyenda ibirugura myiza nyine narashimiye rwose mva umuhungu arambwira uti jya umbabarira buri wikendi duhure dukomane yari iyo gahunda ibyo gukundana rero ibyo byaje kuza nyuma mva ibyo byarabaye umuhungu aramerekeza ubundi mfata moto ndataha mbari numva ashaka namwishimiye numva namwishimiye bya hatari numva namukunze umutima wanjye bitewe n'uko n'ubundi ntakunda kuryamana n'abantu benshi ndavuga uti nkurikije ukuntu uyu muhungu abikora neza ari umwana mwiza yubashye
kubiri niyo yazajya bari baturyamana gusa ntakampa amafaranga ye ntacyo byabitwaye umutipe nahubwo yari yasaze umva buri kanya ari kunyandikira mbwiye uti ntago ndi kujya kuri Instagram nareba amafoto yawe mubaze nizeye ko ari wowe twahuye twarakomeje nyine tuba inshuti buri weekend kuwa gatandatu nkajya njya kumureba nagiye kureba kuwa gatandatu wari ukurikiyeho njya ku wundi mbona inshuro ya gatatu umva nta makenga noneho nyuma hashize nk'umwaka tubanye muri ubwo buryo ariko twageze aho dutangira kwiyumvanamo hahandi najyaga gutaha kandi tubaretse gutaha uti ndumva utataha kandi atari uko agifite irari ryo kugira ngo turyamane nkanamwemerera agatinda tukigumira twiganirira twikinira ya mikino y'abahungu n'abakobwa tugataha tongeye kunsaba nanjye ngeraho najya numva sinshaka kuvayo mva byageze aho ntangira kumva mwiyumvamo nawe atangira kumva nyiyumvamo ariko habura n'umwe urubanza nyine nabwira undi ko amukunda biratinda bigomba gutyo umunsi umwe hari igihe yampamagaye urumva ari kwa gatandatu utiye gahunda yacu nahubwira uti uyu munsi rero ntago mpari mfite izindi gahunda ngiye kujyamo umuhungu aje arambwira ngo ubwo ngubwo ufite undi muntu ngo mugiye guhura ubwo ufite undi muntu uraguha amafaranga menshi ngo basi mbwira amafaranga ushaka unyengutse rero mva undi muntu mwahura umva umuhungu aragenda ararakara kandi se rero ntajya kugira ngo umve nahise yambwira uti undi mutipe ngiye kureba ariko arampa amafaranga menshi cyane mva umuhungu yababaye arambwira uti ngiye amafaranga ndayaguha ariko ntabwo nyine ko yagira undi muhungu muryamana icyo gihe sinzi ukuntu yamwinjijeho ndamubwira uti ariko ko numva yagira ngo usigaye uhunda nanjye arambwira uti umva nkubwire kade byatangiye ari ukujya nkwirongorera bisanzwe mvuga uti ni iki kibebi cyanjye nzajya nirira nta bandi ariko nsigaye ngukunda niyo mpamvu nsigaye numva ranagufuhira sinzi ibintu wankoze umva yarabimbwiye ntabwo nshaka ku ruhande neza imubwira uti urantunguye byatari kubera yuko ndumva dutekereza kimwe nanjye nsigaye ngukunda byahereye aho ngaho tutangira kubijyamo tugeze aho tubijyamo ya mafaranga yambaga akomeza kuryama namubwira uti aya mafaranga uyamerekeye kandi utakira wowe ugenda uyabike nitujya kubana uzayaheraho ugura ibirongoranwa yakomeje ako amafaranga turakomeza turiryamanira kugeza ubu ntamenya neza ko Olivier ataranca inyuma kuva kiriya gihe kuko nanjye nkora ibishoboka byose iyo tugeze mu buriri umva nitanga bishoboka iyo nagiye mu mihango umugabo wanjye afite irari nyine mbibona ko yabishatse nyine hari ukuntu abashaka yuko tunaryamana ndi mu mihango ariko kubera yuko njye bimbangamira nyine njye biranje nawe nabafurukura amaraso nyine amatira ntakumva binjennye nkamubwira byabayeho nyine inshuro nk'ebyiri ngeze aho ntamubwira uti rero bino kuko binjennye reka njye ngufasha mu bundi buryo umugabo wanjye iyo nagiye mu mihango mba mbizi ko ngomba kumufasha mu bundi buryo nakoresha umunwa nakoresha intoki nakoresha ubundi buryo ariko arangize aryama ameze neza ibyo rero bituma ankunda cyane numva nawe yicara akabimbwira akambwira uti mva nkubwira umugore wanjye we nta kintu na kimwe utajya ukorera uti ntabwo wikunda iyo wagiye mu mihango uramfasha iyo nanjye ntari muri muduca ku buryo ngufasha ariko kubera agaciro n'icyubahiro nguha nyine ibintu nk'ibyo ntabwo yatuma nifuza nyine ibintu runaka mva turafashanya nyine ibintu byose turuzuzanya n'umugabo mwiza mva kugeza ubu nyine twageze aho nyine icyo gihe se twageze aho nyine arambwira ati niba gahunda yacu gihari reka njye kukwereka ababyeyi aranyerekana nanjye ndamwerekana tugeze aho turasezerana nk'abandi bose nyine turabana tubyarana umwana umva mbese iyo sitori nyibwiye umuntu umva araseka akambwira uti iyo ntabwo bibaho nta muntu ugipfa gukundana n'umukobwa ngo babane bahuriye kuri iriya deri deri yo kuryamana akakwishyura utereka reka ariko nshya ni uko rwose nahuye na Olivier wanjye turakundana turabyarana mwana we niba n'umugabo mwiza umugabo uzi kwita ku mugore we nyine ndamukunda cyane